Yes, twakase kuri Combative Entertainment niba tura TV uyu munsi tukaba twasuye umugabo cyangwa se umupapa udasanzwe ufite ubuhamya ndetse n'amateka akomakomeye yacika acamo reka twaze tumuhe umwanya twibwire amazina gusa agarutangira njacika rucana murakoze cyane amazina yanjye nitwa Ntagora Emmanuel ndo mushumba mbere yuko nkomeza n'ubuhamya reka mbaze nshimire uyu mwanya mbashe kubona kugira ngo mbashe ntange ubuhamya bugere ku bantu benshi kuko iyo tuvuze ubuhamya ntabwo ari kugira ngo tumenyekanishe amateka yacu ahubwo no kugira ngo abo tubwira ufashwe nabwo hagira aho bakura hagira naho bageze niyo mpamvu rero uyu mwanya dufashe kugira ngo tubashe kubasangiza ubu butumwa uko nari mbibabwiye amazina yanjye ni Ntagora Emmanuel ndo mushumba navukiye ahantu bita ni ku Cyanzovu aho ni muri Congo muri Congo imurenge tuza kwimukira ahantu bita muturambo ariko nkuko bisanzwe navukiye mu rugo rw'abakristo ndetse navutse umushumba cyangwa se umubyeyi wanjye bamwitaga mwarimu nari nzi ko mwarimu ariryo zina ryiwe ariko nyuma aza kumenya ko ari umurimo akora bituma bamwita iryo zina mwarimu ariko nyuma yaje no kuba umushumba nk'abandi bose rero dukurira mu itorero dukurira mu itorero tumenya imana ariko ngirirwa amahirwe burya imana igihitamo ukuntu kwayo ishaka gukoresha nk'umuntu icyo gihe imana yampaye umutima wo gukunda iby'imana ntabwo nigeze nshya mu bindi byose abasore bagiyemo cyangwa se bajyagamo numvaga umuhamagaro wanjye uba mu nzu y'Imana guhera n'icyo gihe mfite ingero nagiye mpura nazo z'abantu cyangwa se nagiye nkura ku bantu bagiye babwiriza nkagira ibyigisho byabo mfata kiri umwana mutoya bikampindurira ubuzima rero maze gukura igihe cy'intambara za 1996 icyo gihe nibwo bwa mbere nari ngiye muri korari byumvikana sinari mukuru icyo gihe nanjye biba ngombwa ko njya mu gisirikare cyangwa se njya muri izo activities zari zigezweho zo kujya gutabara kuko murabizi ibibazo twese twari dufite mu karere k'iwacu icyo gihe rero naje kugenda nkora nkorera icyo gisirikare ahantu bita za Rubirizi tuva za Rubirizi tugera ku Kidota ahantu umwanya mutoya turahava twerekera aho bita za Kisangani icyo gihe cyose rero harimo ubuhamya bwinshi twagiye duhura nabwo harimo ibihe byinshi twagiye ducamo ariko niyo twacaga muri ibyo bihe byose ntabwo nigeze ndeka gusenga ntabwo nigeze ndeka kwiherera ngo negerane n'Imana rero hageze muri icyo gihe nyine nko muri 1997 twari ahantu bita ngo ni Hombo ni hagati ya Warikare na Bukavu na ahantu hari agasozi kari ukwako nkuko nababwiye narasengaga niyo umuntu atabigaragazaga ngo bigaragaze ku buryo bw'umugaragaro ariko narasengaga hanyuma icyo gihe nza kurwara nza kurwara cyane cyane icyo ngiye kubaha amapwe kubera yuko dufite umwanya mutoya iyo ni ipo ya mbere rero ngiye guheraho aho naboneye Imana icyo gihe nza kurwara kuko twari twakoze urugendo rw'amaguru rurerure noneho nza kurwara ndwara nk'umumpyiko icyo gihe baraganga baragerageza kuvura ariko bisa naho binaniranye bidakunze kunkira ndetse baravuga ngo nta kindi muganga araza aravuga ngo uyu mwana nta kindi cyamwishe reka tujye tumukoresha siporo yo kwiruka buri gitondo yirukanka ibirometero 7 byibura nagaruka azaba yorohewe wenda mu cyumweru kimwe araba yakise
buke barabinkoresha ariko uko babinkoresha natankaremba kurenza uko nari meze bigenze gutyo rero biba ngombwa ko baburi igisubizo baburi igisubizo baravuga ati nta kindi gisigaye nuko twoshaka imodoka zijya ibukavu sikagusubira nayo kandi muhanda waho wari binogo mu buryo icyo gihe uko nari ndwaye iyo umuntu yanegeraga akaba nk'umushaganya gatoya numvaga umusonga uvuye mu mpyiko ugakubita ku mutima nkumva ngi mutima ugiye guhagarara rero ndavuga nti aho kugira ngo nuriye muri izi modoka nubundi ziri buncunde kabiri ngacikana mu modoka nta mpamvu nimureke nzapfira hangaha baranyinga ingandanga noneho bukeye biba ngombwa ko twimuka aho hantu hari muri sécurité itari nziza hari muri danger muri make hari harabereye intambara ikomeye cyane nuko barambwira ati ahangaha hantu uri nuhatinda ushobora kuwahurira niki nuhasigara bazakurya muri make ntabwo uzarara uwo munsi none tugiye kwimuka twebwe usigaranye amahirwe amwe hari imodoka imwe yanyuma isigaye ijyanye abandi barwayi nutagenda muri yo ubwo byawe bizabirangira nuko icyo gihe kubera kuko nasengaga ndababwiye nti mumpe uyu munsi wonyine ndetse ndababwiye ati iyo modoka ntabwo nigendamo rwose ati n'ubundi gupfa kunumva ubuzima bwanjye busa n'ubwarangiye ariko mu mutima wanjye nigira inama yo kujya gusenga ndavuga ati reka ngende senge imana nitagira icyo ikora nshake n'ahantu abandi nibahaguruka bagiye kuko bari kugenda mu gitondo twimuka aho hantu nange nzegera aho hantu hari munsi y'igiti cy'umugano murabizi yuko igiti cy'umugano akenshi kiza n'ibibabi kikasasa hasi ukagira ngo none hari matera ndeba aho hantu mbona ari heza ndavuga nti aha hantu niho nasengeye uwo munsi ndavuga ngo aha hantu ejo abandi nibimuka njyewe nzaza ndyame munsi ya kino giti ariho nzaborera ariko icyo gihe nabwo kuhagera kuko hari hafi y'inzu twari dutuyemo kwari kwikurura ntabwo nabashaga kugenda n'amaguru ngo mpagere neza nagendaga nikurura ntabasha kugororoka nunamye kugira ngo ntaribwa mu mpyiko hanyuma ndaje ndavuze uyu munsi nijoro ntabwo ndi burye ntabwo ndi bunywe ndategereza icy'Imana iri bukore nitaga ikora nijoro ubwo ejo nzagenda hariya ndyameho ariho nzaborera nuko hanyuma maze kuvuga gutyo ko ntari burye ntari bunywe habaye mu ijoro haza umusirikare ushinzwe kugaburira abasirikare arambwira ngo uyu munsi ninge bapanse guteka iwe arambwira ati none naguteke ibiryo bidasanzwe kandi ndashaka kurya nkureba ubwo navuze ko ntari burye ndabyemeye kuko ntuzuhakana maze kubyemera aragiye azanye ibintu nyine mu isahani k'isahani cyari aho ngaho acyujuje ibiryo arabinzaniye iruhande rwanjye arambwira ati ibingibi urabirya ubimare kureba hanyuma njyewe mu giti cyanjye kuko nari nihaye gahunda y'uko ntari burye natamiye rimwe andeba hanyuma sinzi ukuntu Imana yamuhujije aganira n'abandi hariya nanjye ndikurura negera abandi aho bariraga shyiramo ya sahani hagati ati ngaho dusangire twese barayirya ako kanya barayirangije ndagaruka maze ndaryama shira ya sahani uruhande rwanjye agarutse arambwira ngo nta kindi cyari cyarakwishe wari warishwe no kutarya ati none guhera uyu munsi uzarya urya ari uko nkuru iruhande ndaceceka kuko njye nari nzi ko ntabiriye ari abo ngabo babiriye nuko noneho habaye saa saba z'ijoro aha niho nshaka kuvuga imbaraga z'Imana habaye saa saba nijoro numva inyota yo gusoma iraje nari narazi gusoma igitabo bibiri hari za bibiri nishize imwe bazinyweshaga amatabi izindi zari batera amashoti aho ngaho bidafite agaciro kuko hari harabaye intambara cyane harimo abantu barafite za bibiri barazita aho ngaho nuko birangije rero ndavuga nti numva inzara yo gusoma bibiri inyota fata bibiliya sinari nzi aho itangiriro riri sinari nzi ko ibyashyirwaho biba ngiye fata bibiliya gusa mfashe bibiliya usomye soma ahantu havuga ngo imana irica kandi igakiza ishyira ikuzimu kandi igakurayo aho ngaho ni muri Samweli wa mbere igice cya kabiri
n'umurongo wa gatandatu iyo ni indirimbo ya Ana hanyuma maze gusoma amagambo sinayumva ndongeye mfashe cya kibiri bibiliya cyari gishashe kinini giteye hariye ndaryamye nongeye kuryama mu kanya gato nongeye kumva inyota y'ugusoma kandi raje nongeye mfata bibiliya sinamenye aho nasomye mbere natereye aho ngaho gusa nongeye gusoma so nongeye kurambura bibiliya ndambura kandi hahandi nongeye kurambura hahandi aba ari bwo mpumva somye bwa kabiri none numva uko hambiye noneho ndangije ndaryamye habaye saa saba mbona umuntu araje mbona aje mu shusho y'umuntu twakoranaga arambwiye ngo ni mpaguruke ngo nge nawe niwe batwe bapanze patrol ya nijoro ngo ni nijoro ni nijoro mbona ndamukurikiye mbona turazungurutse ahantu hose hari amabariyeri mu mashyamba hose turahazungurutse turahageze tukurira imigogo y'ibiti tukamanuka tukazamuka imisozi tukamanuka noneho mbona turagarutse tugeze aho dutuye mu gitondo numva nyine turahageze mbona ndakangutse nkangutse mpita nkangukira ku ijwi ry'umuyobozi wacu avuga ngo niduhaguruke duhambire ibintu tugende nanjye ako kanya nahise mpaguruka sinigeze nibuka ko nari ndwaye nahise mpaguruka numva mfite imbaraga ndambara mfata ibikoresho byanjye hanyuma ndahaguruka duhita dukomeza urugendo ndababwiza ukuri uwo munsi nabonye ukuboko kw'imana kandi imana burya rya jambo bajye batubwira ngo Nebukadinezari yagiye mu ishyamba arisha imyaka irindwi igihugu gitekanye nta makuru ye babaza by'ukuri biriya njye nemeye ko ari ukuri icyo gihe nta wigeze abaza ngo ese ko wari urwaye wakize gute nta wigeze abaza ngo ese wa muntu wari urwaye tugiye kumusiga gute nta wigeze abibaza nta nubwo nigeze nanirwa mubananiwe uwo munsi sinigeze nanirwa twiriwe tugenda umunsi wose kandi ndi imbere kandi ndi muzima icyo ni igitangaza cya mbere naboneye aho hantu kigaragaza yuko Imana iriho kandi Imana ikora icya kabiri wenda kugira ngo utaraje ku cya kabiri twibutsa abadukurikiye gukora subscribe ndetse basangiza ubuhamya abantu batandukanye kugira ngo ubwire bwo bufasha yes hari benshi baca muri ibibazo ndetse biruta ibi kugira ngo bazakomere bakomeza murakoze cyane nari mvuze ngo kugira ngo twihutishe umwanya reka mvuga kandi kamwe gusa kuko ni byinshi mfite ibintu birenga icumi by'ibitangaza Imana yagiye ikora nabasha kuvuga byatwara umwanya muremure cyane ariko kamwe gusa niko nongera kuvugaho kugira ngo nonze kugaruka ku muhamagaro neza tugeze dukomeje ahantu tugera Kisangani icyo gihe nanone nabwo nahengeraga igihe abandi bagiye kurya mwarimuvuye hagati yabo twari dukomeje tugera Kisangani tujya ahantu imbere ya rubuto nyirawo niho twari turi noneho haza nijoro abagizi ba nabi interahamwe zifata abaturage zirabatwara noneho dukurikira baba baturage tubakurikiye twarabasigaraga nko 30 hanyuma dushika ahantu muri Forêt Équatoriale dushika ahantu bacukuye kariyeri bubaka imihanda kera hariho agasozi gatoya dusanga kuzuyeho interahamwe zaganditse muri make n'abantu benshi cyane noneho tubabonye tubaguyemo tutabiteguye bari batuyoboye baratubwira ati se dukora iki nabo barashoberwa bamwe bati nitwiruke bati nitwiruka baradukurikira niba dukurikira nta n'umwe basigaza abandi bati niturwane niturwana kandi abakomereka bagira bate nta musada tubona hano n'ubundi turahashirira icyo gihe nibwo bwa mbere numvise ijwi ry'Imana kuko nari mbabwiye nahengeraga igihe abandi bagiye kurya ngafata umwanya muto ngasenga ntawamenyaga ko nsenga nijoro nk'igihe ntakoze narahagurukaga nk'ubwiye kwihagarika ngashika ahantu ngahagarara ngasenga kongera kagaruka intego kwari ukwegerana n'Imana hanyuma icyo gihe mpita numva ijwi ry'Imana nibwo bwa mbere nari numvise ijwi ry'Imana numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo se Imana yavuze ngo urapfa ninde wo gukisa kandi Imana yavuze ngo urakira ninde wakwica mpita numva nk'umuntu usunitse ambwiye ngo genda uje kurwana ni ukuri sinamenye uko nahagurutse
mpita siga abandi bakiri muri urwo rugabangabo ndinjira mbaja muri babantu bose bambonye impaguruse bose barapfukamye barandasa barandasa n'ukuri sinababwira ukuntu byari bimeze numvaga numvaga amasasu aja kugurutsa amatwi kumva amatwi karashe kuguruka numva nka kwa kundi iyo umuntu wagendaga kera nk'abanya kundaga kuragira cyangwa se kujya ahantu kanyagirwa iyo wahuraga n'imvura y'amashaki y'amashahi iguturutse imbere ukuntu yagukubitaga mu matwi ukazamva amatwi ukazwisha amatwi niko numvaga n'amasasa meze numva amatwi yanje karaje kuguruka agurukishwa n'amatwi ariko Imana ishira ikiganza cyayo kuri njyewe nta na rimwe yigeze rinkoraho uwo munsi ba bantu bose twatuje cyangwa se abantu bose z'interamu zaraho bose bahita bahungira rimwe barasimbaga bakagwa ku biti baca umuhanda mu ishyamba fur Equatorial by'ukuri ntibahakiye kubera imbunda twarashe bahakiye kubera igitinyiro ciki cy'Imana turokora ba bantu twari tugiye gushaka rero aho hantu naho nongera mpabonera ukuboko kw'Imana kuko nabibabwiye rero reka njye kukantu kagufi kumuhamagaro wanjye hanyuma nze gusohoza kubera umwanya mutoya wenda nibikunda tuzavuga uburambuye hanyuma rero maze kugera mu Rwanda nja mu rusengero nk'abandi bose 2007 nibwo nabatijwe oya nabatijwe 2001 2001 ndatekereza ko nibwo nibwo nabatijwe yego ariko bibaye 2007 2007 nk'umu ntangiriro yabyo yako manza aricyo gihe nakiriye umuhamagaro neza icyo gihe nari njyamye nari njyamye ngiye kubona mbona umuntu arashe arambyutsa arambwira ngo nimukurikire ndamukurikira duca mu kayira gato cyane gafunganye kanyura mu ishyamba nuko muri ako kayira harimo kari gato cyane iwandi imbere nanjye mukurikiye inyuma hanyuma tukabona umuyaga uzana ibintu byose biza bidusanga ibiti amahwa ibintu byose biza bidusanga byari bimeze nka kwa kundi umuntu agendera mu modoka bwa mbere ukabona ibintu byose biza bibasanga cyangwa se ukabona ibintu byose byiruka niko nabonaga byiza byiruka ari twe bisanga wa muntu akazamura ibiganza bye agatangira kurwana nabyo akarwana nabyo kugeza tubivuyemo tugakomeza noneho byabaye nk'incuro nka zirindwi turi muri ryashamba uko byabaga kose byagezaho njyewe noneho nihimbira uburyo bwo kwihisha ngasigara nihisha inyuma ye nkumva ko ntacyo bikintwaye mbere natangiye mfite ubwoba ariko noneho nyuma ndabimenyera nasigara mbona biraje ngahita nihisha inyuma ye iwe agahangana nabyo hanyuma ahangana nabyo incuro nka zirindwi muri iryo shyamba tubona turahurutse duhurutse arahindukira arandeba aha niho rwose akomeye cyane umuntu wese abyumve ahindukiye andebye sanga uhereye ku musatsi we ukageza hasi nta hantu na hamwe hazima yari afite hose yari ahindutse ibisebe amaraso arimo kuvirirana impande zose arambaza ngo se iki kintu nirebyeho njye sanga nta n'agakovu tana gashora turi na kamwe nigeze ngira kubera kuko nta ko nigeze mpurira nayo mahwa nibyo biti kuko niwe wankingiraga niwe wagendaga rwana nabyo hanyuma arambaza ngo si iki kintu sicyo gisobanuye namugira ntabwo mbise arambira ngo kuni ko mbabazwa n'umuntu uri mwisi iyari mu byaha n'iryo jambo yampaye kuni ko mbabazwa n'umuntu uri mwisi iyo ari mu byaha hanyuma ubwo bitamva muri ryayerekwa shatse kuvuga yuko Yesu ababara iyo dukora ibyaha cyane cyane iyo tubikora nkana cyane cyane iyo tutaramwizera iyo tutaramwizera niyo dukora ibyaha nkana bibabaza umutima wa Yesu kaba ngusaba wowe utegereye ubuhamya guhera uyu munsi ni ukuri nkuko ijambo ry'Imana ribitubwira imibyimba yacu cyangwa se imibyimba yagise ni ku bwacu ntabwo ari uko yaribye ntabwo ari uko yari igisambo ahubwo byabayeho ku bwacu aho ngusaba guhera uyu munsi kugira ngo ubashe gukizwa ubashe nawe guhembuka ubashe kumenya Yesu wenda kugira ngo nsoze navuga utundi tuntu tubiri
nkuko nabibabwiye buhamya bwari burebure cyane naje kuva aho hantu nyine nari naragiye ngize ibibazo byo kuraswa n'ubu nyine mukomeza kubona ngira gutya no kubera impamvu zo kuraswa mwitama mfite mu kibazo gikomeye cyaturutse kuri izo ngaruka zo kuraswa icyo gihe rero mu byihanganire nabyo hanyuma rero maze kwakira uwo muhamagaro uwo mwaka narase diplome ariko ndata diplome umunsi umwe twari mu rusengero kubera umuhamagaro wari umaze kundemerera cyane haza umukoreya yari umumisiyoneri wacu tujyaho twasengeraga arambwira ngo abwira abantu bose bari aha ngo arababaza barabasore barangije amashuri abandi babiga bari mu za kaminuza n'abandi za secondaire aratubuza ngo se tuzabiki nge ndamusubiza ngo nzaba umupastori musubije gutya abandi barasubiza ngo bazakora muri Banki Mondiale abandi muri Rwanda Revenue abandi muri Beka abandi muki abandi muri ONI ariko njyewe ndavuga ngo nzaba umushumba vuze gutyo byukuri abo bose ibyo bagiye bavuga nta nubwo nta wigeza seka ariko njye navuze ngo nzaba umupastori abantu bose bahita bakubitira induru rimwe mu rusengero baraseka noneho bamwe bahita bavuga ati uyu muntu ntabwo ari muzima uyu muntu yacanganyikiwe uyu muntu ntazi ibyo avuga na wa mukoreye ubwe turasohoka dutashe ahita avuga ati wenda gushaka turagenda twicara ahantu n'umushumba wanjye twari kumwe arambwira ati rero numvise uvuga kuzaba umupastori ati none ndashaka kugira inama ati nama nkugiriye banza wiga amashuri yawe icyo gihe nari mu wa gatatu secondaire kuko naje gutangira amashuri nshyerewe kubera aho hantu nabaga ndetse oya icyo gihe nari nsoje wa gatandatu arambwira ati rero genda ubanze wiga amashuri yawe yose uyasoze nuyasoza uzashaka akazi numara kubona akazi uzashake wubaka urugo numara kubaka urugo uzashe kwiga teoloji numara kwiga teoloji uzaba umupastori yari afite impungenge z'uko ibyo navuze ntabihagazeho cyangwa se nabivugishijwe wenda kubera uko namubonye yigisha ariko nari mbivugishijwe na wa mutwaro waza ugenda undemerera mu buzima bwanjye hanyuma arambaza ngo si ibyo nkwigishije byose hari icyo wumvise bigufashije ndamusubiza ngo wagize neza wanigishije atari ko ibindimo ntawe ushobora kubinkuramo keresi wabinshizemo namubwira ngo amagambo wanigishe rwose singusuzuguye ariko ibindimo sinshobora kubyikuramo uwabinshizemo keretse wenyine aje kubwira gute akaba ari we ubinkuramo ubwo byaratinze muri uwo mwaka ugiye kurangira titwamenye ko byagenze icyo gihe kusengera rwacu bakira abamisiyoneri b'abazungu bari bashaka gutangira itorero ndetse bakiye muri Zion Temple Zion barababwira ati rwose hano ntabwo mwanya dufite wanyu birashoboka kuba bari barahuye n'amadeception menshi yabo none wabohereza iwacu bahashyitsi iwacu bahita bavuga ati barashaka umukozi w'imana cyangwa se umuntu wizewe batangirana umurimo icyo gihe baragerageza baganira n'abandi bari bafite izo qualification zuzuye ariko baravuga ngo ntabwo banyuzwe ntabwo banyuzwe reka bashake undi babashakira undi baje tuganiriye umwanya mutoya bahita bavuga ngo ni uyu nguyu twaje tuva iwacu dushaka icyo gihe mpita ntangira umurimo w'imana kugeza rero uyu munsi muncamake maze gutangira ubwanjye amatorero atatu nkayatangira nkayubaka namara kuyubaka nkayasiga nkasigamo undi mushumba nkajya gutangira ahandi ubu ngubu itorero ndimo ni rya gatatu nyine mpereye kuri zero mpereye kuri zero kari kuza kagira aho ndigeza kajya gutangira ahandi n'ubu nyine n'uwo mutwaro nturamvamo ndacyabyiyumvamo nuko amategeko ya kino gihe asigaye yagoye cyane asaba ubushobozi bwinshi ariko nicyo kimbamo cyo gukora uwo murimo w'Imana rero bene data iyo ni incamake y'ubuhamya bwanjye mbagejejeho ariko hari byinshi Imana yagiye ikorera mu buzima bwacu Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagire neza murakoze yego urakoze cyane tunagushimira ku mwanya duhaye tunashimira abadukurikiye ndetse n'abadushigikira bakora subscribe ndetse n'abasangije abagenzi babo kugira ngo bagire inyigisho bakuramo hano reka turangirize hano turagusaba kuzatwita bigeze uzagukenera kuko tusa n'abacu n'abucikije
nawe utaha. Ciao ciao. Murakoze cyane.